Mu mazi, imyenda ziri kumuka ahantu twese twicaye. Ndavuga ko muzi koga, ko muzi amapororonje n'ibindi bitandukanye, ukuntu uriya mubere njiye mwagara amazi azi koga. Aba master baravuga ngo uriya we ngo yogaga nk'ifi da, ngo afite inyogoye. Ndavuga ni waje mu mazi Ngo afite ngo afite inyogoye, ngo afite inyogoye yogamo, ngo buriya ari koga nk'ifi. Abanyarwanda muransetsa kwe. Niba ari uko ari njye musitari mubasha guhura nawe mu nzira ntagenda nishahisha, ntafite ipfunwe ry'uko ndi umusitari, simbizi. Ndahura n'umuntu mu nzira ngo ha ngo nabonye uri umukomediye man, ngo kandi ngo urarenze man, ngo ngaho nsetsa man, ngusekereze mu nzira man, bigende bite? Ndahura n'umuntu mu isoko ngo ngaho nsetsa man mu isoko. Ushaka ngo usekereze mu rusengero, pasiteri anyirukane? Muzi ko mugize Imana mugabana akabutura abakinnye filime, nkamubwira ngo haha, ngo nabonye ngo uzi ngo kurya umunyorogoto neza, ngo ngaka nza n'uyu nguyu nawe urye. Utagira n'icyo umarira umuntu mu rugamba rwe, ujye ugabanya amagambo, kuko burya uramukomera, nawe inyuma yawe hari abagukomera. Uramurwanya, nawe inyuma yawe barahari. Uramuvugiriza induru, nawe inyuma yawe barahari. Hari igihe uzamurwanya, yego, uzamurwanya amanuka, hanyuma wowe uterere. Itware neza ku muntu, itondere uwo muri. Ese waba ugiye ku gasoko kugura ikimene cy'inyanya, ukagenda buhoro, ni ugutibika ku gasoko, utinze wasanga bazimaze. Bariza ukwegereye ngo ugende ute?